mu burengerazuba bw'u Rwanda niho habarizwa pariki nshya mu gihugu, pariki ya Gishwati-Mukura. Ni pariki igizwe n'icyanya cya Gishwati n'icyamukura biri mu turere twa Rutsiro na Ngororero. Mu myaka yashize, aya mashyamba kimeza ya Gishwati na Mukura n'inkengero zayo byagiye byangirika cyane, ndetse ubuso bwayo bugenda bugabanuka bitewe n'ibikorwa bya muntu. Iriyangirika ryatangiye mu myaka ya za 80 rirushaho gufata indi ntera nyuma y'uko muri iki gice hatujwe bamwe mu Banyarwanda batahutse nyuma y'umwaka w'1994. Ubu ariko abaturage barakora ibikorwa byo gusana ibyangijwe n'ubwo bucukuzi, nabo bagizemo uruhare kimwe n'ibyangijwe n'ibindi bikorwa bya muntu muri pariki ya Gishwati-Mukura. Kuva kera buriya mvuka njyewe urabona imyaka maze harakurwaga, ntabwo ari ukuvuga ko ari twe tubigiyemo buno, ahubwo n'ababyeyi bacu nabo nicyo cyari kibatunze. Nyamara kugira imyaka 15 nese nzaba mu by'ubucukuzi, kuko nta na kindi wakora utagiye mu by'ubucukuzi. Twifashishaga nka biriya byumuri twazanye gusiba hano ibitiyo, amasuka, twahingaga iyo ngo twamara kuhinga tukazana ikintu bita amazi tukayikomba tukagenda igahite ijya muri cyacyobo, yamara kujya muri cyacyobo akaba ari cyo dukanyagiramo tugakuramo utwo tubuye. Shingiye ku mafaranga yabaga arimo kugira ngo mbere leta yarahagurutse ishyiramo imbaraga bagafata abantu bakagenda bakabafunga. Metafati ya mbere mvamo ndetse n'abaturage twari duturanye narabigishije bose bavuyemo ibyo bikorwa. Ibikorwa byo gusubiranya pariki ya Gishwati-Mukura bikorwa n'ikigo gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA, binyuze mu mushinga ugamije kugarura ishusho kamere y'amashyamba no kuyabungabunga witwa LAFREC, ari byo ibikorwa by'umushinga LAFREC buri muri gahunda ndende ya Leta y'u Rwanda yo gukemura ibibazo byakomeje kwibasira amashyamba ya Gishwati-Mukura n'ibice biyakikije. Leta mu by'ukuri hitamo kugira ngo Gishwati-Mukura yongere ibe parike inabungwabungwe neza, no kugira ngo byibuze tube dufite parike ishobora gusurwa banahasura, kandi ngo murumva inyungu zirimo. Mukerarugendo uza mu Rwanda ntazaje aje kureba ingagi gusa, ariko yibuke ko hari n'ibindi binyabuzima yagasuye, cyane cyane ko abenshi iwabo biba bidahari. Ariko tutiyibagije yuko kwa kurengera rwa rusobe rw'ibinyabuzima n'ibikorwa byinshi bizakorwamo bizanongera abahaturiye kugira ngo biteze imbere, kandi ibyo byose ni ukugira ngo bize bifate neza bwa butaka, birengere imigezi ihaturiye cyangwa iri muri ako gace, birengere abahahinga kugira koko ubutaka buzabufashwe neza, bya biti bifite inyungu yo kugabanya ya myuka ijya mu kirere igatera imihindagurikire y'ibihe, ariko ikinarushaho ikubaka bwa budahangarwa. Pariki ya Gishwati-Mukura iherereye mu ntara y'Iburengerazuba mu ruhererekane rw'imisozi y'isunzu rya Congo Nil. Ifite ubuso bungana na hegitari 3,558. Ubu buso bugizwe n'icyanya cy'ishyamba rya Gishwati gifite ubuso bungana na hegitari 1,570, n'icyanya cy'ishyamba rya Mukura gifite ubuso bungana na hegitari 1,988. Akarere k'ubuhumekero ariko mwanya uri hagati y'imbago za pariki n'ubutaka bukorerwaho ibindi bikorwa gafite ubuso bungana na hegitari 962, bugizwe na hegitari 266 z'ubuhumekero bwa Gishwati na hegitari 696 z'ubuhumekero bwa Mukura. Pariki ya Gishwati-Mukura ibonekamo urusobe rw'ibinyabuzima rugizwe n'ibiti n'ibimera karemano, inyamaswa z'amoko atandukanye, inyoni n'utundi dusimba duto. Ibi byose bikaba bituma haba ahantu nyaburanga haberanye n'ubukerarugendo. Gusa muri iyi pariki ya Gishwati-Mukura haracyari ibibazo by'iyangirika ry'ibidukikije bikeneye kwitabwaho. Ishyamba rya Mukura riherereye mu karere ka Rutsiro ryangijwe cyane n'ibikorwa by'ubucukuzi butemewe bw'amabuye y'agaciro byagiye birikorerwamo mu myaka yashize. Gishwati yo ubuso bunini bw'ishyamba bwangijwe cyane n'ibikorwa by'ubuhinzi, kuri tema kuragiramo amatungo, kubakamo inyubako, ndetse n'igice kimwe kiratsembwa gisimbuzwa ibiti by'ibiterano byiganjemo inturusu.
ibikorwa bya muntu mu gice cya Gishwati-Mukura kandi byagiye biba intandaro y'isuri byangiza imigezi ndetse biba intandaro y'imyuzure ya hato na hato n'ibindi biza rimwe na rimwe bitwara ubuzima bw'abantu bikangiza imitungo yabo n'ibikorwa remezo. Akarere k'ubuhumekero bwa pariki ya Gishwati-Mukura nako gakeneye kwitabwaho kagatunganywa mu buryo bwiza bubungabunga pariki kandi bukanagirira umumaro igihugu n'abahatuye. Ibi bibazo byose bikigaragara muri pariki y'igihugu ya Gishwati-Mukura n'ibindi bikikije nibyo umushinga LAFREC waje gukemura. Ni umushinga ugamije kugera ku bintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni ugusubiranya amashyamba ya Mukura na Gishwati hibandwa mu kuhatera ibiti gakondo kugira ngo asubirane ishusho kamere yayo. Ikindi cya kabiri uyu mushinga uzibandaho ni imikoreshereze myiza y'ubutaka. Ibyo bikaba bizakorerwa hagati y'ubutaka buboneka hagati y'amashyamba yombi ya Mukura na Gishwati, aho hazakorwa ibikorwa bitandukanye byo kurwanya isuri, gutera amashyamba ndetse no kubungabunga imigezi iboneka aho hagati. Ubu tukaba dufite muri gahunda imigezi igera muri itanu izakorwa, harimo Wasatinski, Rucanzogera, Nyamakanda, Rutsiro ndetse na Sebeya. Ikindi gikorwa nuko hazabaho gufasha guteza imbere abaturage bose baturiye inkengero ziri ya parike, tukabafasha kwiteza imbere bakora imishinga mito mito ibyara inyungu. Umushinga rufite ikindi gikorwa cyunganira ibyo ngibyo kirebana no kubafasha kwirinda no kurwanya ibiza, aho hari ibikorwa bitandukanye tuzakora harimo kubigisha uburyo barwanya isuri bafata amazi. Ikindi turimo kuhashyira ibyuma bya meteo bizajya bifata ibipimo bizadufasha kujya duha amakuru abaturage mbere y'igihe bino biza bitaraba kugira ngo babashe kubyirinda. Ikindi dufite n'undi mushinga munini wo kugenda dushyira imirinda nkuba mu bigo bihuramo abantu benshi. Iyo mirinda nkuba izafasha kurwanya icyo kibazo gikunze kugaragara hari ya kinkuba. Uyu mushinga LAFREC uteganyijwe gushyirwa mu bikorwa mu gihe cy'imyaka itanu ukazasoza mu mwaka wa 2019 ku ngengo y'imari ya miliyoni 9.53 z'amadolari y'Amerika. Byitezwe ko uyu mushinga uzasiga pariki ya Gishwati-Mukura mu rwego rw'ibyanya bifitiye isakamaro biosphere. Ibikorwa byo gusubiranya pariki ya Gishwati-Mukura n'ibice biyikikije byaratangiye ndetse bigeze hafi kuri 35% by'intego zose z'umushinga. Ubu twa tumaze gukora hektari zigera muri 14 zimaze gusubiranywa ibyo byobo byacukurwagamo mabuye. Tumaze gukora hektari zirenga 400 z'ibiti bya gakondo byatoye mu mashyamba. Tumaze gukora hektari zirenga 114 z'amaterasi nayo yo kurwanya isuri. Tumaze gukora kuri ya migezi navuze haruguru ibirometero bigera 35, aho tugenda turinda za metero 10 z'imigezi, aho haterwa ibiti hagaterwa imigano. Ikindi dufite n'indi mushinga mushyashya utarumenyerewe mu Rwanda wo gutunganya inzuri bita silvopastoralism, akaba ari uburyo tuvanga ibiti na ziriya nzuri kugira ngo nabyo bize bifashe neza uburyo inzuri zicunzwe. Naho tumaze gukora hektari zirenga 20 kandi ikintu bishimiye tubona kizanazamura n'ubukerarugendo hariya. Parike igira n'icyo bita zone y'ubuhumekero bwa pariki, iyo bita buffer zone. Tumaze kumvikana ko hashobora kuzajyamo guterwa mu icyayi, akaba ari igihingwa cyiza kidatuma parike ibangamirwa. Ikindi nk'uko mubizi dufitemo amashyamba nayo afasha mu kurinda buffer zone. Hari n'ikindi gikomeye cyane ni ukwigisha abaturage uburyo bagomba kubana na parike. Ibyo nabyo rero tumaze igihe twigisha cyane tubakoresha ingendo shuri, ubu bagiye gusura Nyungwe, bajya gusura abandi babana na pariki bamenya uko bigenda, nabo bamaze kubyumva kandi ni ikintu gihora tuzakomeza kugenda dukora. Tukaba twumva rero aho umushinga ugeze umaze kugera ku bintu byumvikana uburyo kuko abaturage bamaze kumva neza akamaro kawo. Mu bikorwa by'umushinga harimo gutera amashyamba ku butaka bw'abaturage n'ubwayo, harimo
Ibi bikorwa binyuze mu gutanga imirimo ku baturage mu bikorwa by'uyu mushinga no gutera inkunga imishinga ibyara inyungu itegurwa n'abaturage ubwabo. Biteganyijwe ko ibikorwa by'umushinga LAFREC bizagera byibura ku baturage 5,000 mu turere twa Rubavu, Nyabihu, Rutsiro na Ngororero. Buri cyumweru baduhemba 3,000, bamembe 3,000, wahembwa 3,000 ugatanga 2, ugasigarana 4, nari naguzemo intama 2 zifite mu rugo, hari n'inzu nayo mfite idakinze, imiryango 3 nayo narayikinze. Ibyo byose nibyo nagiye nkura muri aka kazi. Aka kazi twakaboneye dutangira mituweli ku gihe, aho nzuye mwaka kazi nakuyemo intama 2 ndazifite ziri mu rugo rwose nta kibazo. Nk'ishyamba ryacu rya Mukura mbere ryari ryarangiritse, ariko urebye usanga ikigunda cyongeye kimaze kumera. Muri make rero bikaduha icyizere cy'uko inzuki zacu kuko zaba zifite aho zirisha bugari ko zizaduha umusaruro utubutse. Niba umuntu yasaruraga nk'ibiro wenda 100 ku mwaka, dusanga tuzikuba nka 3 kuho twari turi. Abandi bungukiye mu bikorwa by'umushinga LAFREC n'aborozi bakoreye imirimo yabo mu nzuri zo muri Gishwati. Binyuze muri uyu mushinga, biteganyijwe ko hazatunganywa ubuso bwa hegitari 500 mu turere tune. Iri sanwa rya Gishwati ryatumye inka zimanuka zijya ku mubare uriwo wa wundi w'icumi ukore hegitari 5.5 hano. Inka rero ziva kuri litiro nkeya zirazamuka zigera kuri litiro nyinshi z'amata. Ubwo buryo bwa mbere rero bwitwaga nk'aho ari gakondo mu myororere, ariko ubu ngubu birajya mu rwego rwa kijyambere. Urasanga ko amatungo ni meza, na ba nyirayo ni beza. Ibikoresho dukoresha ni LAFREC yabiduteyemo inkunga mu mwaka, turebeye ku makoperative arindwi agize akarere ka Nyabihu yibumbiye hamwe, dushobora kugeza mu musaruro uri hagati ya toni 2 na toni 3 z'ubuki. Ku musozi wa Rubavu, ahimu abaturage bari bahatuye hagamijwe kubarinda ingaruka z'ibiza, ubu harakorerwa ibikorwa by'ubukerarugendo. Umushinga LAFREC utera inkunga koperative icunga uyu musozi. Ubu REMA niri kudufasha uburyo twabyaza umusaruro uyu musozi. Tuzadushyiramo amatante, abaza bacumbike, batwinjirize, binjirize n'igihugu. Mu turere duherereyemo pariki y'igihugu ya Gishwati-Mukura, ari natwo umushinga LAFREC ukoreramo, icyizere ni cyose ko ibikorwa by'umushinga ndetse n'ubukerarugendo bizafasha kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Inyungu ya mbere ni uko muza akamaro k'amashyamba. Iyo abungabunzwe ku buzima bw'abantu, umwuka mwiza bikurura imvura, ngira ngo icyo ni cya kintu cya mbere gikomeye. Ikindi cya kabiri, parike zikurura ba mukerarugendo. Bivuze ngo hari icyo parike izatwinjiriza. Abacuruza ibintu bitandukanye bazajya bahungukira. N'ubu n'abaturage abari gukora mu bungubu barakora bahembwa, ari n'abandi bakozi bazakenerwa batandukanye, birumvikana ko benshi bazaba ari abaturage b'akarere. Ibikorwa byose byo gusubiranya ibidukikije bikorerwa muri pariki ya Gishwati-Mukura n'ibice bikikije pariki bigamije gukemura ibibazo byose byatewe n'ibikorwa bya muntu, kugira ngo mu myaka iri imbere Gishwati-Mukura izaba ari pariki ifite indi shusho ndetse ikurura ba mukerarugendo. Pariki ya Gishwati-Mukura mbese twavuga ko ihuza inzira y'ubukerarugendo ituruka muri pariki y'igihugu y'Ibirunga, noneho ugakomereza mu mujyi wa Rubavu n'inkengero z'Ikivu, noneho ukayikomerezaho werekeza mu majyepfo y'Iburengerazuba ari pariki ya Nyungwe. Ni ukuvuga ko mu byihutirwa tuzatangira igihe twatangiye twamaze kubona neza aho gukorera, harimo no gutunganya inzira abamukerarugendo bazajya banyuramo igihe barimo gusura ishyamba, gutunganya ibikorwa remezo bihari nk'inzu zo gukoreramo. Turacyarimo kubarura ibinyabuzima birimo no gukora gahunda ngendamikorere ya pariki nshya. Ni ibintu rero tugomba kubanza kurangiza, hanyuma tukabona gutangira gukoreramo nyirizina. Urumva rero izaba ari site y'icyitegererezo ku buryo bizadufasha no kubishyira ahandi mu gihugu. Best practice tuzabona muri Gishwati na Mukura, cyane cyane nk'ukuntu dutera biriya biti bivangwa n'imyaka n'ibiti byo mu nzuri, byagera n'ahandi mu tundi duce. Ejo n'ejo bundi tugasanga igihugu cyacu gitera imbere, ariko cyubakana ubudahangarwa buhagije.
imirimo yo gusubiranya ibyangijwe iratanga icyizere cy'uko iyi pariki n'ibice biyikikije bizahinduka icumbi ry'urusobe rw'ibinyabuzima ndetse bikagera ku ntego zo kuyihindura icyanya gifite isakamaro biosphere mu myaka mike iri imbere. Uru ni urugamba rukeneye uruhare rwa buri wese, nta kabuza dufatanyije tuzarutsinda.